Cyo cyamwe kwa kera wana. Uyu ndamwibuka cyane, uyu ni wa mukobwa witwa Shadebo. Umukobwa mana ya. Ndebera icyo kibero afite sha. Ejo bundi namubonye i Kigali i Musanze ari kumwe n'abari abantu, ari kumwe na Burya Davis. Neza sha, ntiyaba akikwiteza kabisa. Yarakeye yarambaye amadolari 200 sha. Nawe uraheba. Sha. Ni umukobwa ujya wipevera mwana. Mwana fresh kabisa. Ubu mbega, Naramukoreye mbega, nyine mbega. mene kubera ubukene bwawe. Dore inkweto yambaye, dore imodoka asigaye atemberamo. Uramubona mene? Reba hoteli asigaye ariramo Ni we. umwana kabisa. Mwana, mwamenyanye igihe kingana iki? Oh, hell no! Bwiza we, yewe urangije, uraranga kabisa. Ain't nobody got time for that. Cya wagira ni uwo muri Amerika kabisa. Sha, yantesha pete kabisa. Reka twirebera andi mafoto Yande, yiwe. yande. Dore n'indi yambaye ikoti. Yande. Agakoti keza kakandi kaje k'umukara. Dore imodoka. Kabisa, yantesha pete. Dore imodoka. Yantesha Ya, pete, dukomeze tuye. Oh, cutie pie. Muramfata nyiriza, turi gufite, turi gufite, gufite, turi gufite kunyanza. Cyaza ukuntu mugenza, sibyo? Rwafiri kumwangaha. Mureke mene, mureke. Ibyo byiwe kubaha cyane, nimba ari abazimu bijyanye mu baho, simbizi kabisa. Baricaye. Simbizi. Turi gupfa iki? Turi gupfa iki we? Mureke ma, wowe uri igisore.